Muraho ndabaramukije cyane. Uyu munsi noneho twagaruse mu gikoni, ariko noneho si kwiye ku mashyiga, ngiye kubereka ukuntu umuntu ashobora kugabanya inda nini iterwa n'ibyo kurya by'amasukari, hari igihe iba yizanye se, muri make kugabanya ubunini bw'umuntu, ariko cyane cyane inda. Murakoze. Mu bikoresho dufite rero hano uyu munsi mu byo tugiye gukoresha mu kugabanya inda, harimo kokombre, hari abayizi nka cyakamba, harimo orange cyangwa ironji, harimo indimu y'umuhondo ikarishye ariko y'umuhondo, harimo n'indimu y'icyatsi kibisi. Zifite uko zitandukanye, ntabwo zikora kimwe. Iyi n'iyi ntizikora kimwe, ngira ngo iyi niyikarishye cyane, iyi ngiyi ntifite ubukana bwinshi, turabivanga. Kandi dufite na ginger powder ariyo tangawizi y'ifu, ariko ufite n'iriya yacu isanzwe ya natirere wayikoresha. Dufite na coke, iyi coke ni zero sugar, niyo ugomba gukoresha. N'iki kirahure tuza kuvangiramo. Ibi bikoresho byacu tugiye gukoresha rero uyu munsi birizewe neza, birogeje byose. Reka ntangire mbereka. Urabanza ugakata utwo ku mutwe ntacyo tumaze. Yego. Urangiza ugakata duto duto. Karahagije. Dufata orange, yacu ukayisqueezingira ukayikamurira mu kirahure, ukayikamura rwose igashirayo. Kizaho yandimo yacu y'umuhondo nayo ugakamurira muri cya kirahure neza. Aya yindi y'icyatsi kibisi nayo ugakamurira muri cya kirahure cyacu. Ugashyiramo ya koka yacu, ni zero sugar, nta sukari irimo. Ukabivanga, ushobora kurekeraho, warangiza ugafata twa dukokombure twawe ukase dutoya ukashyiramo. Warangiza ugafata ka kayiko kawe gato, niko ndahishe. Iyi ni tangawizi, nakoresha ububiko bubiri bw'icyayi.
ni gatoya kamwe dukore kugisha icyayi katangawuzi barangiza ugahita uvangamo amazi asanzwe ariko atetse neza kuzuza neza rero arangiza ugakoroga ukavanga ukavanga neza yatangawizi ikajyamo neza ikavanga ukavanga byose ushobora kunywa iki gikombe cyose inshuro imwe ntabwo bishoboka uri kwica ahubwo ugikoresha iminsi ibiri ugikoresha inshuro ebyiri ku munsi ushobora kunywa aka kanya ukagezamo hagati warangiza mu gitondo byutse warangiza nimugoroba ugiye kuryama ukongera ukanywa ka kandi kasigaye ushobora kubika muri firigo ntacyo kaba kandi niyo wapfundikira neza ahantu nabwo ntacyo byaba rero mu gitondo ufata igice n'izi kokombure ugahekenyaho zirimo ugasiga igice wajya kuryama ku mugoroba nanone ukongera mu minsi irindwi gusa inda yawe iba yagabanyutse narabigerageje nari ntabwo byari byinyoroheye ariko minsi irindwi nabikoze nabonye hari cyagabanyutse reka ngerageze numve ko ibyo nakoze wenda bishobora kuba byakoze njyewe ubundi nakoreshaga aka gace k'akarahure nako katuzuye nakanakoreshaga mu gitondo na nimugoroba noneho za kokombure zigabanyamo kabiri ukarya igice ugasigamo ikindi gice twumve ibyo twakoze uko bimeze mbabwire ufite agahumuro keza kandi biraryoshye ntabwo bishariye bumva bihumura neza kandi bidashariye ku bantu batinya ibintu bishaririye nanjye ndimo ndabitinya ariko ntabwo bishaririye Ringueo. Okay. Rindiro. Ndabashishikarije abakunzi banjye ntimuzagira ubunebwe muzagerageze. Nukuri uzagenda ubona impinduka kuri ibyumba bwe byo kugabanya inda nanjye yari hari ariko ubu ngubu hari cyagabanyutse kandi kinini cyane ubu myenda yanjye yose ndambara. Rero nimubona bikunze mubonye ko ari ibintu bidatwara iminota myinshi. Muzibuke kulayikinga, gukora share, gukomentinga, haba ibyiza cyangwa ibibi mwabonye, ndetse na subscribe. Ntimukibagirwe kandi gukanda kuri ya nzogera kugira ngo mujye mubona notification mu ba mbere. Ndabashimiye cyane, ni Safi Esperance, mugire umunsi mwiza. Ciao.